sawa ni sawa ni sawa cherewa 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 ngo yahaye nzi neza se yari gutwa nsa robis kwa yari gusambana yari gusambana nande se na makanika kumukwicho ari ku musa oya nako aya mbivuze nyinda nako basambana ahubwo sinzi byo bapfa mana ahubwo babaza oya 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 aje mbyo kunigana wapi mana nyina zana zana tu gusake hose urebya ni bintu nkoreye Koze ni souvenir nk'ibisanzwe turacyari kuri Kigali 250 ndi muri wa muhanda nubundi uri hahandi kwande kwa makanika muri kubibona ko ariho magaze dusubiye kwa makanika ibyaje uko byagenze ubushize mwarabibonye merukayo ari guserera nande yarari guserera na mama Prince ndetse bavuga ko ngo yamwishiye n'iki mwese byose byaratambutse mwarabibonye ariko nanone mwamaze kubona ko mama Prince habonetse umutipe wamusabye urukundo sinzi nkanabonye benshi muvuga ati rwose mama Prince namwemerere nagire gute rero nageze amatsiko namaze kumenya ko noneho nanone mama Prince ari kwa makanika ndi kwibaza se aka kanya yarabonye umutipe umusaba urukundo asubiye kwa makanika gute kandi amakuru mfite nuko noneho umwana wabibonye ko nacyagenda baguye gituma bari mu kabari bari banasokanye mwarabibonye byose ko urukundo rumeze neza ubu mama Prince afite umukunzi wavuye za Rubavu wavuye ku mazi ubwo yabasohokera ku mazi naho nashaka kuzabagwa gituma bagiye kuko bambwiye ko bafite gahunda kuzasohokerayo ibintu bikagenda fresh sindi butinde rero ndi hano nubundi reka magere ndebe ese mama Prince nyuma yuko abonye umukunzi aka kanyasuye kwa makanika gukora iki ko wowe na makanika bashwanye wa mugore bakagirana ibibazo bakanamwirukana nabi byose ndakeka mwarabibonye uyu munsi asubiye gukorayo iki reka magere turebe ariko nibigenda neza rwose nizeye ko muza kubikurikirana fresh chaka kumenya mama Prince ese no gukunda makanika ayo mafaranga avuga se koko makanika arayafite arayamuha ubundi bimeze gute wagwani ibintu nk'ibyo nibyo ngiye gukurikirana kugira ngo ibintu bigende neza tugendane rero cameraman tugendane turebe nta numwe ubizi ko ndi buze ariko ngiye nabwiye umuntu bana mu gipangu namubwira ati uko haje umuntu hano kwa makanika uje mama makuru ubundi ibintu byose nze mbikurikirane niyo mama nanjye ngomba kubikurikirana byose kugira ngo bigende neza kameramani twagiye tubikurikirane fresh ibintu turi uko byagenda neza numero ya telefone wambonaho ni 078 971 6385 kandi iyo nomero iri WhatsApp iri ahantu hose ndetse na 0794 843 418 ndetse no kuri screen izo nomero mwazisangaho ibintu byose bikagenda fresh cyane Nene ringiza ngo barambonye neneho bari gutongana bameze uko bagira bameze nkazanwa ko bitimishwe kansubiro turebe kende cameraman buri kimwe cyose kandi iki kintu kigira ubwenge niyo nagira ubwenge ntabwo nakabanye nawe yase mbana nawe akicuke uza hano se kakomeza kabeshe mama herwe wabeshera wajyanga umuntu w'umuterera Jewe uri mukamwirukana Niba yaravuze ngo naravuze ngo ngo yampaye namuhaye amafaranga Fata gafatwe wibye afatwe Ariko se mikoroni yawe ko ari umunyamakuru Makuru urumwa mu mabyi wangegeraho Ariko se amabyuza kwa yawe Ngegera y'umugabo uwo musundo wa urambeshera ngo wangeje ejo None so wageze hano hari wari wabona umunyamakuru wari wabona umunyamakuru Angeli Ruhani. Ziba. Amatiu. Nda ziba sena jizi. Njewi mwa wangu umareja kunzoga. Umareja kunjera hanu. Umbega nukuvuga. Kukuru sikia wafusa wangajera. Ama tafari yose. Na ina abu mbishishi. Wala ya mbishishi. Kukuru sikia wafusa. Deo yose ni bichi. Naona wana nasaka ijikare. Riko uamerena. Hei. Yara nachara jizi. Nachara jizi. Ambe sire wana ndongo yujiriro ngola. Hei wana. Yujiriro ngola wewe. Yara kurongo. Yara kurongo. Yara kurongo.
Je suis venu à la maison. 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 Je suis venu à la ma
Hello. Mama. Sana.
Watembereye Natewe ntabara. Ubugabo we baramwishe uri aho ngaho yatewe yatewe na mama prince n'umugabo we. Yagarutse menye abana bikoze. Abaru hamagare n'abashinzwe umutekano. Je suis un peu plus de temps.
Je ne sais pas si tu es là. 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 Je Mbere y'igipangu cyo
Ukemakani angaha ni wange kwa yuko ni njiwarura nkaku yewe we kabagore muravuga we Madame, Wa wundi se wateye ndawe bimeze bite ubona teye ndubwo azamenya aho nagiye azankurikirana
Muzarubana muri babiri. Abagore babiri mu nzira. Oya jewe ntabwo nzabana nawe. Namwubakira. Na utangiye kurakara sabuze ndukarakara urafuye. Yewe ndafuretse ko. Afuwa bakiri bato kandi wowe urakoze gusuracyafa. Erega buraya abana twabyaranye ni benshi. Abana 13 bose mu buzukuru ngize 9. Ariko makanika avuga ko afite ubutunzi buhagije. Erega imitungo turayifite. Bakanyiruka nkawe se kubera. None se wagira ngo inyagataraho twabaga. Amaze hari uriya wirwa witera utera kabuno hejuru atanagira. Tera. Amaze hari yagurisha tera. Ayo mafera. Tera. Atera kabuno hejuru azunguza. Azunguza kabuno. Yafashe icyana cy'ikigori gicyo ku gisenyi. Ese utaye gutukura mugabo na bino bintu nabibona bizagenda bi. Uri nuko munaka inambara igiye kuba yawe nura mugabo. Inambara yura mugabo. Ubu ngiye kwimuka iyi nzu ndayikodesha. Ngiye ama pandish. Ni yane n'umukecuru waje. Twigendere. Tuza agi kibazo nkubaza kimwe. Niba nacyo bigutwaye. Nza nkubaze. Cameraman twagiye. Hano hari urugo rukuna kwa rurimo ibibazo byinshi. Uno musaza agira abagore benshi. Urumva ariko bikaba ngombwa ko bose bakunda guhurira hano none ndi kwibaza ese sibyo wowe ubibona gute kuba umugabo yabafite abagore nka batatu bahahora ese umugabo nuko wenda afite ubwo butunzi niyo yaba nabufite birakwiye cyangwa se wenda n'uburaya n'uburaya ariko we yitwaza ko afite amafaranga ngo bose bayabaha amafaranga n'amazi arahari akaba ari cyo yitwaza igatuma ajya mu bagore benshi we ni iyihe nama wamugira Nyakiza ko ari umuturanyi wabo ukunda kumva imvururu zabo wowe ugira nuko yabivamo akagaruka mu rongo akabana n'uwo bashakanye uwo bashakanye arahari ariko hari n'undi yatende uwo yatende we ubwo byagenda gute ndumva yamureka yamureka naho uwo mwana urumva ubwo burenganzira bwe bwa bwubahirijwe umwana ntago bwa bwubahirijwe ariko ashaka kubwubahiriza yazana umwana akamwegereza mu rugo bakamwitaho ariko umugore wundi akamureka cyangwa se akamufasha mukanya usanze bari kurwana nuko wenda bamaze kugenda uwitwa mama prince ndetse n'umugabo wo mama prince yahoze akundana n'uyu nubundi ariko akagaruka kwisaidira niko wabyita none umugabo we nanone amufatiye hano byagarutse uyu mugabo nawe akagira uti ngiyewe muha amafaranga ariko bikarangiraho arambaze iki Ese uwo mugore ufite umukunzi ukiza hano urumva batari uwo mugabo ari makosa sindaye nkuko babivuga ni ndaya kandi n'umugabo ari makosa umugabo ari mu makosa bayabivuga yumva n'undi ari kuri mu makosa pe ni mu makosa ngo iki oya aragira uti ari mu makosa ni mukijya mu nda y'icyo mugore neza amakuru yanyu ni meza cyewe nta muntu nsangiwe Araza bakanyisa. Nukitwaze ngo bazi wa kuki wowe bemerera. Eh? Umugore wawe ati sewe kimbo. Akana bayereka icyumba ke. Ibyo ndabyemera. Urabona nka wundi ubona urabona bamwe ikindi kintu bamukurikiraho ni igiki. Urabona namafaranga uyu murebe inyuma ubona na amafaranga afite. Cyangwa afite imiti. Asifite ikintu abaha nyine gituma baze. Ubundi ubusanzwe wundi wowe bakwita nde? Ngewe banyita Epiphany. Epiphany. Ufite umugabo? Naba ngo musuzariya ndabizi neza ko azakubona ndagusuje mugabo ndagusuje mugabo mwiza wowe bamwita nde wowe bamwita nde umugabo se bamwita Abdul Karim okay rero Abdul Karim okay twa musuje nizeye ko ahari ameze neza cyane hano twari turi kuri Kigali 250 waruyizi ubwo rero urayimenye tunayikurikirana cyane sawa bye kandi urakoze cyane ku nama nziza uhaye uno mugabo watunaniye sawa bye mese makandi urumva nk'uyu mubyeyi inama bakugira ugomba kuzubahiriza cyangwa urakomeje nyine gahona ukora ko gusanga mu rugo nyine ugomba kujya wisayidira nari oya ngiye nakubwiye ko ngiye kwakodesha maze njya hano nka nyagata aho uzagera ikibazo nuko nawe uzajyana ubwo buraya ibishuko by'i Kigali ndabizi Simbisha aragushuka se nawe none zero nsangiwe none se nyine kumba bagusa nyine bagushuka gute umuntu ngana gute amafaranga ubaha niba bayiha aya mazu ndaye guhari niba mpaga amafaranga ubyo yishyuza nzajya nyishyuza yose nta wanyimira rwose eh none wowe ujye giri agatekereza ko kuba nawe akwisayidira kuwundi mugabo wana urebe ku mugabo wawe ibyo gewe nshaka ntano nkeneye karuhamaga kangura kinyeneye kumuza n'uriya mu mama ngenga mu maragahe
bahuze cyambire ntabwo ari byo bona kwamwemera nge ntawe nakwemera umugabo wanje nuyo arara ababyumva akose makanika njya niba n'undi wa mugane w'abantu ndera bihagije kano bonye ufite n'umukobwa w'inkumi nabana abuze ukuru munani ubwo bashakira mu ndi mugore nabo bavuga ngo nabatenda wasanga ataye ni yawe natari ni yawe ako mwa mwarabikoze mwarabikoze rero n'umwana birashoboka ko yaba arimo umukobwa aramubwiye ngo warongowe ati oya yageze yahuye na mugenzi we yahuye na mugenzi we ku kiriziya aramubwira ati kana ngo warongowe ataha ati ndabiba rigezemo kuko ntabwo yari yizeye inki indongora none aramubwira ati njyewe ndabiba rigezemo tizigo padiri ntaratadusezeranya yewe n'inzoga nta muntu wanyweho oya ni kunyise ubu ndabiba rigezemo nyiheruka ryari urayikumbuye makanika ubugabo bwawe buri he umugore atari kububona moye bafite abagore babo aya twara umugabo ajye kuguha ngenda guhe ayiguhe ntabishobora aya ayiguhe makani mutware umugore aragira ati ndayikumbuye makani uyimuhe koko ngwanguki wowe ngwanguki iyo bavuga ngo urayizi wapi ni kabanda ninye iki ni kabanda ndumiwe umusaza araragira uti ngwino njye kuyiguha nimba uyishaka so rero reka dusoze ba bantu bagenda njye kubabaza akantu ka nyuma ariko ba mama prince bamaze kugenda gusa nzakomeza gukurikirana ibijyanye n'iyi nkuru y'amakanika mubona ko biba ari imirwano biba ari ibintu bitoroshye cyane ariko nanone nk'uko twagiye tubibemerera tugomba kujya tuhaba ku bwanyu so ni souvenir ni kigali 250 tukomeze tubane kandi mukanda na subscribe kugira ngo ibintu byose bikomeze bigende neza ndetse tubane no mu nkuru zigiye zitandukanye aho waba uri hose mu rwanda hariho hose ndakurarikira kujya umpamagara nimba hari inkuru runaka yahabereye idasanzwe zajya amagera ubundi tuyigeze ku bakunzi bacu nomero ya telefone zeru karindwi umunani amacyenda abiri karindwi rimwe gatandatu umunani gatanu ukanyandikira yaba WhatsApp yaba no kuri nomero bisanzwe ubundi tukabana tubonane ubutaha bye.